Yes, ni Peak wa Mutetivu ukomeje kugenda ukurikira inkuru zacu gatanuko kandi n'amakuru y'incamugongo n'amakuru akomeje kugenda ababaza abanyarwanda benshi cyane. N'amakuru mu by'ukuri mvuga ko ari inkuru ibabaje cyane kuko ruza kureba iyi nkuru ni inkuru yakomeje kugenda ishengura benshi. Ni impanuka mu by'ukuri ibaye kuri iyi saha, urabona mu mujyi wa Kigali mu by'ukuri habaye ambutage cyangwa se mu by'ukuri ni impanuka ibashe kuba yahitana ubuzima bw'abatari bake. Ntabwo mu by'ukuri ari impanuka irimo abanyarwanda gusa, ahubwo ndagira ngo mu by'ukuri hirya gato murimo kubona abagabo babiri n'umugore umwe mu by'ukuri basharijeho akantu k'umutuku kazenguruka. Abangaba mu by'ukuri bari bamwe mu bari muri izi modoka, ariko bije kuba byarangira bo mu by'ukuri babashe kuba barokoka, ariko bagenzi bo mu by'ukuri bapfiriye muri izi modoka. Ni impanuka iteye ubwoba, ni impanuka ibabaje cyane, ni inkuru mbi cyane yumvikanye mu mujyi wa Kigali. Ni inkuru ngira ngo mu by'ukuri tubashe kuba twaganiraho, kuko nuza kureba mu by'ukuri ukuntu bibaye bitunganye cyane. Nagira ngo ahangaha murahazi ni ku Gisozi, mu by'ukuri habereye impanuka iteye ubwoba. Ni impanuka mu by'ukuri ikomeje kugenda ibabaza benshi cyane mu banyarwandakazi, barundikazi, reka nongere mbifurize kugira ibihe byiza bitewe n'ibice by'isi mu gihe murimo bitandukanye. Kuri uyu munsi ni impanuka ibaye mu mujyi wa Kigali iteye ubwoba, ni impanuka ngira ngo tunaganireho. Ariko rero reka nizere ko warangije gukanda sabone cyangwa se subscribe, ikindi kandi wibutse no gufungura kuri urwo ruzogera rwa notification kugira ngo ntuzajye ucikwa inkuru ziri update zikomeza kugenda zibera mu Rwanda. Ndagira ngo mu by'ukuri tubashe kuba twajyana muri iyi mpanuka ibashe kuba yabo mu mujyi wa Kigali kuri zisa. Ni impanuka iteye ubwoba, ni impanuka mu by'ukuri ihitanye ubuzima bw'abatari bake. Kuri uyu munsi benshi bakomeje kugenda bikorera amaboko. Ndagira ngo mu by'ukuri hari nabo muri kubona b'abazungu bavuye muri iyi modoka mu by'ukuri bahita bikorera amaboko bakimara kubona akaga n'amakuba mu by'ukuri abereye mu mujyi wa Kigali. Ku munsi w'ejo ndagira ngo nibwo mwakomeje kugenda mubona abazungu bacaracara mu mujyi wa Kigali, muri bakora mu by'ukuri benshi cyane bakomeje kugenda bagaragara. Ku munsi w'ejo abazungu mu by'ukuri bo bari bagize igihugu cy'u Rwanda cyangwa se umujyi wa Kigali, kuko wabonaga benshi cyane bari baritabiriye irushanwa riherutse no kuba mu gihugu cy'u Rwanda bya yose. Mu by'ukuri nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa, abazungu benshi cyane mu by'ukuri bari mu Rwanda, ariko rero bije kuba byarangira harimo abanyarwanda ariko n'abazungu bake cyane. Biza kuba byarangira mu by'ukuri impanuka ibaye. Impanuka mu by'ukuri yatewe n'imodoka ya bisi izwi ku rwego rwa Tap and Go. Ni imodoka mu by'ukuri itwara abagenzi benshi cyane, yari itwaye abagenzi benshi cyane. Inyuma gato haturuka ikimoto mu by'ukuri bisa nkaho kidatwara abagenzi, bya bimoto bihinda cyane, kiza no kuba mu by'ukuri cyakitambika iyi bisi mu by'ukuri ibasha kuba igihunga mu by'ukuri. Inyuma haturukaga imodoka ebyiri za Toyota. Ndagira ngo mu by'ukuri izi modoka za Toyota ebyiri zaturukaga inyuma ziza no kuba mu by'ukuri zabura balance, zita imwe yari iri guturika inyuma y'indi itiyigonga. Ikimara kuyigonga mu by'ukuri ihita irenga umuhanda iragwa. Ndagira ngo murabibona, ni ibintu mu by'ukuri mwibonera namwe. Ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru y'akababaro cyane ibaye mu mujyi wa Kigali, kuko niza kuba navuga ko ari inkuru ibabaje cyane uze kuba wabyumva, kuko ndagira ngo benshi cyane bajyanwe mu bitaro, abandi mu by'ukuri bakomeretse bikabije cyane. Abagera kuri 5 bakaba mu by'ukuri bitabiye Imana kuri iyi mpanuka, kuko ruza kureba ni imodoka ebyiri zakoze impanuka. Harimo mu by'ukuri iyabashe kuba yo yahita inagongwa n'iyaturukaga inyuma, ita mu by'ukuri ishya ibizuru. Biza no kurangira iyi modoka isi inaturika, yo irimo meta gas mu by'ukuri nyinshi cyane. Biza no kurangira ise inaturika meto gas mu by'ukuri nk'uko byakomeza kugera bivuga. Izi ni za modoka mu by'ukuri zijyamo gas. Nakomeje kugenda babwira ngo mujye mutunga imodoka mu by'ukuri zicagingwa zaraje, kuko nubwo imodoka buri icagingwa yakoze impanuka biragoranye cyane kuba mu by'ukuri yahita iturika, kuko iyi modoka ifite energy cyangwa se imbaraga zituruka ku zuba. No mu by'ukuri u Rwanda rukomeje kugenda ruhatiriza cyangwa se mu by'ukuri runategeka buri munyarwanda wese ugura imodoka cyangwa se moto kugura moto icagingwa cyangwa se ikoresha amashanyarazi, kuko ibi ngibi mu by'ukuri n'igihe habaye impanuka habasha kuba mu by'ukuri harindwa cyangwa se effect zanatuma imodoka ihita iturika. Ariko izi modoka mu by'ukuri zirimo meta gaze zo mu by'ukuri igihe habaye impanuka kaza temperature iri highest cyangwa se hejuru cyane, biza no kuba byarangira ihise iturika mu buryo butunguranye cyane, bikanatuma mu by'ukuri abarimo bose bahiramo. Ni nabyo bibaye kuri uyu munsi mu mujyi wa Kigali. Ndagira ngo ku Gisozi muri kubibona ni impanuka rero mu by'ukuri benshi bakomeje kugenda bibazaho. 6 bose bari muri iyi modoka bahise bitaba Imana, nta n'umwe wegeze urokoka uretse mu by'ukuri abazungu babiri bavuye muri iyi modoka. Ngira ngo mwabonye yacunangutse bakavamo mu by'ukuri ari bazima, ahubwo aba bazungu barakomera cyane, kuko ruza kureba ukuntu bavuyemo bakaba bakigenda. Mu by'ukuri nge nabonaga
no kugenda bataba bakibishobora, kuko ni ibintu ubona ko bakomeje kugera mu by'ukuri bigaragaza by'umwihariko ko ari impanuka yari ikomeye cyane, impanuka mu by'ukuri yari iri heavy cyane, impanuka avuga ko benshi bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri ari n'impanuka yatewe na Sekibi, kuko nuza kureba nta kuntu bamya ko mu by'ukuri iyi modoka rero iza kuba yateza impanuka mu buryo bungana gutya. Ariko rero mu by'ukuri nubwo benshi cyane bari muri iyi bisi nta n'umwe wapfuye, ariko benshi bahahamutse barwaye ihamuka. Ndagira ngo mu by'ukuri muraza kubibona ku binyamakuru bitandukanye, abari muri iyi bisi ya Tapendigo mu by'ukuri baje kuba barwara ihamuka, kuko bakimara kubona mu by'ukuri ukuntu iyi modoka yaturitse, ikimara guturika nabo ubwabo mu by'ukuri bahise bagirwaho ingaruka n'ihamuka rikomeye cyane. Ngira ngo mu by'ukuri turarebere hamwe. Gusa no mu by'ukuri polisi y'u Rwanda ikomeje kugenda ibwira buri muturarwanda wese ugenda mu modoka, benshi cyane bakomeje kugenda bagira ubwoba nyuma yuko mu by'ukuri hakomeje kugenda hagaragara impanuka nyinshi cyane zitandukanye. Ni impanuka zikomeje kugenda zigaragara mu mujyi wa Kigali, ukabona ko benshi cyane bakomeje kugira mu by'ukuri bagaragaza ibintu bidasanzwe, kuko nuza kureba mu by'ukuri abari gutwara imodoka gusa byakomeje kugera ko aba bazungu nubwo bari batwaye izi modoka bari bafashe igisindisha mu by'ukuri cyanatumye babasha kuba bateza impanuka, kuko impamvu bo batanapfuye mu buryo bugaragara nuko baturutse inyuma mu by'ukuri bari bananywa ibisindisha, kuko hano ni mu Rwanda nk'uko nkomeje kugenda mbwira abanyamahanga bari mu Rwanda, kuko mu Rwanda ntabwo mu by'ukuri ntabwo hakorwamo amakosa nk'aya guverinoma dongo, kuko ni ikintu uza kureba ugasanga mu by'ukuri muvukije ubuzima bw'abanyarwanda batandatu bose, harimo n'abana mu by'ukuri babiri bari bavuye kuba bajya weekend, bya bindi nyine byo mu mujyi wa Kigali ababyeyi basohokana abana bakaba babajyana muri hoteli. Bari bavuye muri hoteli, yari umuryango mu by'ukuri w'abantu batandatu, ariko by'umwihariko yari abana babiri ndetse na papa n'umwana, harimo n'abakozi babo mu by'ukuri bari babasohokanye. Ni ikintu ubona ko gikomeje kugenda kibabaza benshi mu banyarwanda. Abanyarwanda benshi bakagira uti mu by'ukuri aba bazungu bahanwe cyane, kuko nimba banyweye ibisindisha, harimo mu by'ukuri ngo n'abakomeje kugenda bafata twa tuyobyabwenge twa Fapo. Iki kiyobyabwenge mu by'ukuri nakomeje kugenda mbona ngo bita Vapo, ubwo muraza kumbwira abakizi ngo mu by'ukuri kiri bimwe mu byatumye iyi mpanuka ngo inaba iri heavy mu buryo bungana gutya, kuko nuza kureba aba bazungu bakomeje kugenda bagaragaza by'umwihariko mu by'ukuri amarangamutima ndetse no gusaba imbabazi nyinshi cyane, kuko bakimara gutuma mu by'ukuri iyi mpanuka iba bahise bava mu modoka bikorera amaboko. Ubona ko nabo mu by'ukuri bakoze ishyano mu kinyarwanda cyiza ko baciye inka amabere, kuko nuza kureba ukuntu bakomeje kugenda bagaragaza nyine mu by'ukuri amarangamutima na mosiyo nyuma yuko hakozwe iyi mpanuka. Uraza gusanga nabo mu by'ukuri bashakaga kuba mu by'ukuri basaba imbabazi, kuko nyuma yuko bakoze aya makosa cyangwa se mu by'ukuri iki gikorwa kitari cyiza cyo kuba bafata ibiyobyabwenge n'ibisindisha barangiza bakajya mu muhanda mu by'ukuri bagatwara imodoka, bikaza no kurangira bakoresheje impanuka. Kuko iyo baza ko mu by'ukuri batafashe ibiyobyabwenge nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa, byari gushoboka ko mu by'ukuri iyi modoka ya Tapendigo yari no kubaturuka inyuma bikararagira mu by'ukuri bahagaze cyangwa se bafashe fire. Mu gihe cyo gufata fire mu by'ukuri bakaba wenda batajya ku muvuduko ungana gutya, nyuma yo kurya ku muvuduko ungana gutya mu by'ukuri bikabakoresha impanuka. Ni impanuka mvuga ko mu by'ukuri ari impanuka inateye ubwoba benshi cyane bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri u Rwanda rwakomeje kugenda rugwa ishyano, mu by'ukuri ni ishyano rikomeye cyane. Mw'abanyarwanda mwe ndavuga ko iyi nkuru mu by'ukuri ikomeje kugenda itugeraho, ni inkuru ibabaje cyane, kuko ni inkuru mu by'ukuri benshi bakomeje kugenda bibaza ese mu by'ukuri nyuma y'uko aba bazungu bashe kuba bakoresha impanuka aba banyarwanda biraza ko mu by'ukuri byagenda gute abazungu bafashe ibiyobyabwenge na mugo bakaza no kwajya mu by'ukuri bakoresheje impanuka abanyarwanda. Ni ikintu mu by'ukuri kuri munsi gikomeje kugenda gitera agahinda.